Bakristo bene data, tugiye kuganira amagambo y'Imana. Nge mugiye kuganira ni umukozi w'Imana bihoyeki Alphonse. Imana iduhana umugisha. Rero tugiye kuganira amagambo y'Imana avuga ku bijyanye n'uburyo kubeshya bituma umuntu yitandukanya n'ubwiza bw'Imana. Kubeshya bituma umuntu yitandukanya n'ubwiza bw'Imana. Niyo ryo jambo tugiye kwiganaho. Haleluya. Reka dufatanyiriza hamwe gusoma, ariko mbere yuko dusoma reka tubanze dusobanure iki kintu. Abantu babaswe n'icyaha cyo kubeshya ndetse kisankaho cyayogoje isi. Satani niwe ukorera mu bantu, ntabwo umuntu wuzuye umwuka wera yabasha kubeshya ngo ndetse yumva afite izo mbaraga z'umwuka wera akizuzuye. Kuko umuntu ubeshya abasha kwitandukanya n'ubwiza bw'Imana, abasha gukora ikindi kibi cyose kuko aba yamaze gukora icyaha. Umuntu ubeshya aba akoze ikizira kandi aba ariganyije, aba akoze ibintu byinshi cyane bituma Imana itamureba ngo imwishimire. Imana iduhane umugisha. Abantu benshi usanga bagendera ku kinyoma cyo kubeshya, ugasanga umuntu wese arabeshya. Ndetse ni hamwe ushobora gusanga umuntu ahamagara kuri telefone akabeshya, ugasanga umuntu arabwira umwana aragusobanuza ibintu ukamubeshya, ugasanga umuntu arajya mu kazi yakerewe yagerayo akabeshya, ugasanga umuntu baramubaza ngo ese hano bigenze gute akabeshya. Ariko Imana iduha, Imana itube hafi, iturinde uwo mwuka w'umudayimoni wo kubeshya, kugira ngo tubashe kuvugisha ukuri kandi tugukunde, kuko ababatuwe n'ukuri nibo kuzakiza. Imana iduhane umugisha. Rero tugiye gusomana amagambo y'Imana dusanga mu migani ibice 6 umurongo wa 16 kugeza kwa 19. Reka dusome twumve ijambo ry'Imana. Imigani ibice 6 umurongo wa 16 kugeza kwa 19. Hariho ibintu 6 ndetse 7 Uwiteka yanga bimubera ikizira, nibi: amaso y'ubwibone, haleluya, ururimi rubeshya, amaboko avusha amaraso yutariho urubanza, umutima ugambirira ibibi, amaguru yihutira kugira urugomo, umugabo w'indarikwa uvuga ibinyoma, nuteranya abavandimwe. Imana iduhane umugisha. Kuri 20 aravuga ngo: mwana wanjye, komeza icyo so yagutegetse kandi we kureka icyo nyoko yakwigishije. Haleluya. Mureke tugire imbuto nziza, abantu badusoromeho imbuto nzima, abana bacu badusoromeho imbuto nzima, abaturanyi badusoromeho imbuto nzima, abavandimwe badusoromeho imbuto nzima, mu kazi aho dukora badusoromeho imbuto nzima. Tayasino nini foderebo. Reka tubashe kwera imbuto nziza, ikinyoma reka cyo kutubasha kudutsinda. Reka nk'uko bigaragara ko Satani ari we uyoboye umubare munini w'abatuye isi, ni nacyo gituma ikinyoma cyabashe gukura kiragara ndetse kirangije gikwira ku bantu benshi. Ariko reka tubashe kugira umwuka wo gutsinda ikinyoma mu izina rya Yesu. Haleluya. Bakristo be, reka dukomeze dusome andi magambo y'Imana dusanga mu Bakolosayi ibice 3 umurongo wa 9, maze twumve uko havuga. Abakolosayi ibice 3 umurongo wa 9 haravuga ngo: ntimukabeshyane ubwo mwiyambuye umuntu wa kera n'imirimo ye, mukambara umushya uhindurirwa mushya kugira ngo agire ubwenge, kandi ngo ase n'ishusho y'iyamuremye. Imana iduhane umugisha. Haleluya. Mureke duhinduke bashya, mureke twiyambure ubushwambagara. Umuntu niba amaze kwezwa akakira umwami mu Kristo, akakira umwami nk'umukiza, akarekana n'ibya kera byahise, akitandukanya n'ikizira, ariko akajya afata kubeshya ikinyoma akakishyira imbere ye, akumva ko ni ibintu bisanzwe. Bakristo bene data, mureke dukunda ukuri. Abakunda ukuri nibo kuzabatura. Umuntu uvuga ukuri ahora avuga ibintu bidahinduka, ariko umuntu uvuga ikinyoma ahora ahindagura. Ubundi ikinyoma hari ahantu kigera kikamera nk'indwara, hari ahantu ikinyoma kigera kikamera nk'akarande, nk'imbata, nk'ikintu cyabasa umuntu.
ugasanga umuntu kugira ngo yikuremo kubeshya byaramunaniye. Urahura n'umuntu akagusuhuza akakubaza ngo mbese ugiye, ngo ntago mpazi, ngo nari mvuye hano inyuma gatonya. Haleluya, Imana itubabarire kandi Imana itweze, Imana iduhe umugisha. Ibaze guhura n'umuntu ukamubaza ngo wari ugiye he, haba ngo ntago mbizi, ngo ariko ngiye hano imbere gato. Imana itubabarire. Ntago byari bikwiriye yuko kubeshya tubifata nk'ibintu by'igikinisho. Kubeshya ni icyaha ku Uwiteka, kandi kubeshya ni icyaha kizira. Ibyo ngibyo ndi kuvuga ndabivuga kuko nzi yuko bibasha kudutandukanya n'ubwiza bw'Imana. Imana yanga icyaha n'igisa nacyo, igakunda umunyabyaha. Ariko uyu munsi urabwirwa mu itorero, urumva ijambo ry'Imana, wamara kumva rigutsinze, bakakubwira ati niba wumva ijambo rigutsinze, manika akaboko wakira umwami n'umukiza, manika akaboko wongere usengerwe, wongere gusubirana imbaraga, ukavuga ngo nta ndumva nera de. Niwibuke ko icyaha cyo kubeshya cyo cyakubase cyaguhinduye imbata, cyarakubase kugeza ubwo usigaye ubeshya utanabigambiriye, ukumva ni ibintu bisanzwe. Urahagarara kuri telefone uri Nyamagabe, umuntu yakuvugije ngo nguri hehe, ngo ubu ndi muri tagisi ngiye i Rwamagana, kandi uzi kuri Nyamagabe, ukumva nta kintu ukoze, nta kibazo. Uraba uri umucuruzi ucuruza, umuntu akaza kukugurira, yakugeraho ugatangira kumubeshya, ukamubwira ngo ni ukuri ngo ayo nkuhatse ni ikiranguzo, kandi urabizi ko atari ikiranguzo, kandi urabizi yuko Satani witandukanyije nawe, wakiriye umwami n'umukiza ejo hashize, uherutse kubatizwa, ariko ukomeje business Imana yaguhemo umugisha, niyo wirirwa ucumuriramo. Imana itubabarire. Umuntu arakubwira ati waretse nkaguhaye amafaranga kuri iki gicuruzwa cyawe, ati wowe ngaho mpaye ni ikiranguzo, kandi urabizi ko atari ikiranguzo, wamubwiye ko ngaho guhaye ari makeya ko bihagije, ariko ntubasha gukora ibintu bituma Uwiteka Imana kureba akasakwishimira. Imana iduhane umugisha. Uragenda mu nzira, umuntu yaguhamagara akakubwira ati mbeka na mbese amakuru ni meza, none se uri mu rugo? Ati yego, kandi urabizi ko amaze kuhava. Haleluya, Imana itubabarire kandi Imana itweze. Kubeshya ni icyaha kibi kandi ni icyaha kizira. Niba mwibuka neza inkuru ya Ananiya na Safira, babeshya Uwiteka Imana barabigambiriye, kuko bajyaga babasha kugira ibintu bazana mu nzu y'Imana bakabisaranganya nk'abizera Kristo nk'umwami n'umukiza. Ariko Ananiya na Safira bagezeho bagurisha isambu yabo, baraza barariganye babwira Petero, ariko Petero umwuka arabasha kumuhishura ko bari bwamuriganye, baramubwira bati twagurishije ibindi babyihishiye ku ruhande. Barangije baje guhura n'akaga gakomeye, kuko byatumye Petero abarakarira abasabira urupfu, kandi koko byababayeho barapfuye. Nawe ujye ubikora ukabeshya, ukumva yuko wihereranye ubeshye, ariko Imana yacu ni Imana itabasha kugira ahantu hatonyihishwa. Ni Imana ireba mu mitima yacu, kandi umutima wawe nawe uzagushinza icyaha cy'uko wabeshye. Umutima uzagushinza icyaha cy'uko utajya ukiranuka ku gatono ku kanini, kuko niba ukiranuka ku gatono ku kanini, wifata icyaha cyo kubeshya ngo ugifate nk'akantu gatoya. Uracisha umutwe mugenzi wawe, uratambuka umuntu akakubwira ati bigenze gute, ati nuku, ukamubeshya. Harimo abantu babeshya bakabeshya ibyaha byo kubeshya, kubeshya bikababaho nk'akarande, ugasanga umuntu kubeshya byamubayeho karande, byamubayeho icyaha kidashira, kidashobora kurangira kuri we, akabeshya akisanga n'urubyaro rumukomotseho rusigaye rubeshya kubera yabigize akamenyero. Umuntu arabeshya kugeza naho avuye mu kubeshyera abandi nawe akibeshyera. Haleluya, taya sino nini foderebo. Uwiteka Imana tweze, kandi Uwiteka Imana dusobanurire icyo gukora kugira ngo twitandukanye n'ikizira cyose.
niba tubwirwa ngo dukiraruka gato no kukanini tugomba kugira amaso areba hirya kure cyane maze tukabona ko hari ibyo umwami wacu yanga kandi tukirima tukiri kwijandikamo maze tukitandukanya nabyo ibaze kugeza aho umuntu ahagarara imbere y'abantu ari gutanga ubuhamya akaba yabiteguye yabipanze ariko agategura ibintu by'ibinyoma mu izina rya Yesu Imana tubabarire umuntu akajya gutanga ubuhamya ariko abizi ko atari bwo akibeshyera akavuga ati byagenze gutya na gutya byagendekeye gutya na gutya byagendekeye gutya na gutya ariko nyamara ziko ari kubeshya mu mutima we abizi Imana tubabarire umuntu akageraho afata umugambi wo gushaka ukuntu yahiga ibyangombwa mihimbano kugira ngo abone uko yakwambuka ave mu gihugu ajye mu kindi yarangize ibyangombwa yamara no kubibona akagera muri cya gihugu yagera agakizwa kakira umwami n'umukiza akagumya agakora umurimo w'Imana akorera hejuru ya cya kinyoma cyo kubeshya akahagirisha nihirwe ariko kubera kazi kwahinduye ibyangombwa bye bya kera hahise agahita yazi kwahindura amazina ababyeyi yazi kwahinduye amazina ye azi kwahinduye amazina y'abanyamuryango be bose akaba icyo kina kibana ku mutima nk'igikomere Imana yo ubwayo irabizi ko yayiriganyije kandi ayibeshya Imana irabizi yuko icyo cyaha kimuriho ndetse n'umutima kuko umutima utabera n'umutima we na uzi ko yabeshye kandi uhora umushinze icyo cyaha Imana iduhana umugisha akagenda akabana icyaha imyaka ye yose azabaho abizi yuko yabeshye ntabe yagira n'umunsi umwe wo kwifata ngo yicuze avuga ati mana mbabarira kubwe iki cyaha nakoze akajya yihana ibindi akumva ko nk'ako ni akantu gatonya yakoze kandi agomba kubabarirwa atagasabiye imbabazi mana itubabarire imana avuga ngo tera intambwe imwe nge nzatera 99 ngusanga aho naho icyaha byatukura tukutuku nzabihindura umweru bisa na shelegi bisa n'ubwoya bw'intama nicyo gituma wigira ikintu ubona ngo ugikinishe ku Uwiteka Imana ni ikinini ntabwo Imana izigera ikureba ngo ivuge ngo wakoze akantu gatoya wibuke neza yuko Mose yagize atyangira kubita amategeko y'Imana hasi ahita asubizwa mu byo yari arimo yahise asubira kongera kujya kongera igihe cyo kuba mu butayu ariko nicyo gituma ntabwo Imana igira ikintu gitonya ngo ikibone nk'igito kuko icyaha cyose Imana ikibona nk'icyaha kandi Imana iduhereza ubwenge iduhereze ubwenge ndetse no gutekereza cyane ujya ngo tubone ko bimwe twibyesha tukibwira twebwe ubwacu dusobanukirwa ko Imana ibireba dusobanukirwa ko umutima wacu nk'uko ari umucamanza n'Imana nayo ibasha kuducira urubanza kandi ntago igibera izagushinze iteka yuko hari ibyo ukora ukabikerensa kandi warangiza ukajya imbere y'abagaragu baja bayo ndetse n'abagaragu ukajya kuvuga iby'ubutumwa bwayo bwiza nyamara nawe umutima urimo kugucira urubanza mu izina rya Yesu bohoka maze ubashe kwitandukanya n'icyo kizira kandi ukunda Imana ndetse uyikorere wirinde ikibi n'igisa nacyo ugendere mu nzira nziza mwese ntarya reka dufatanye gusoma amagambo y'Imana dusaga mu Bakolosayi ibice bitatu murongo wa cyenda Abakolosayi ibice bitatu murongo wa cyenda haravuga ngo ntimukabeshane ubwo mwiyambuye umuntu wa kera n'imirimo ye mukambara umushya uhindurirwa mushya kugira ngo agire ubwenge kandi ngo ase n'ishusho yiyamuremye haleluya umuntu yamaze kubatizwa akakira Yesu Kristo umwami n'umukiza abahinduriwe ubuzima abahinduriwe icyerekezo ibya kera byahise mbere y'uko yakira umwami n'umukiza biba bigomba kurangira bikavaho biba bigomba kuvaho nicyo gituma kimara gufata intambwe ugateye intambwe yo kuba ngiye gukizwa uba ugomba kwitandukanya n'ibya kera maze warangiza ukamenya ko igitumye uhindurwa ari ukugira ngo ugendere mu by'umwami akunda ugendere mu by'umwami ashaka maze uhere ko Imana ikurebe igukunde kandi kwishimire Imana ikubare mu bana bayo Imana ibone uruhu umumaro Imana iduhana umugisha haleluya reka twongere turebe amagambo y'Imana ari mu Baheburayo ibice bine Abaheburayo ibice bine umurongo wa 13 haravuga ngo nta cyaremwe kitagaragara imbere yayo haleluya ni ukuvuga ngo nta cyaremwe kitagaragara imbere y'Imana Imana iduhana umugisha ahubwo byose bitwikururwe nk'ibyambaye ubusa mu maso
yizatubaza ibyo twakoze, Imana iduhana umugisha. Haleluya. No kuvuga ngo ayirije amaya twa ngo nta cyaremwe kitagaragara imbere yayo, imbere y'Imana, Imana iduhana umugisha. Ahubwo byose bitwikuruwe nk'ibyambaye ubusa mu maso yizatubaza ibyo twakoze, Imana iduhana umugisha. Kubeshya rero ntago umutima wawe uguha amahoro, ntago Uwiteka Imana itagira hishwa ntago iziyari guha amahoro, ntabwo uzigera unezererwa imbere y'Uwiteka Imana kandi uzi yuko ufite ikintu ku mutima kigushinza kwitandukanya n'ubwiza bw'Imana. Ahubwo icyaduhesha amahoro nuko twagambira gukora icyiza, nuko twagambira kugendera mu byishaka, nuko twagambira kugendera ku mugambi w'Imana, twagambira kwifuriza icyiza abagenzi bacu. Haleluya. Umuntu ubeshya arariganya. Mu izina rya Yesu Imana itubabarira icyaha cyo kubeshya, kandi Imana itubabarira icyaha cyo kuriganya. Haleluya. Umuntu ubeshya arariganya. Mwibuke ukuntu Yakobo yagiye akariganya umugisha wa Sawuli. Yaragiye abeshya se, arangije se yari afite gahunda yo guhereza umugisha Sawuli. Haleluya. Yakobo yarafite Yakobo yarazi ko ise ari bwahereza umugisha Sawuli. Arangije nibwo yahise yitambika, arangije arabeshya. Kubeshya bigendana no kuriganya. Aragenda arabeshya beshya se ko ari we Sawuli. Se arangije amuhereza umugisha wa Sawuli, aba arawuriganyije arawutwaye. Imana itubabarire. Abantu barabesha kugira ngo bagire ibintu bariganya. Abantu barabesha kugira ngo bikurureho ubutunzi bw'ejo hazaza. Abantu barabesha kugira ngo babashe kugira byinshi cyane bigwizaho. Abantu barabesha kugeza ubwo umuntu abesha akagambira umutima akavuga ngo ndimo gushaka imibereho y'ejo hazaza. Ariko ijambo ry'Imana yatubwira ngo mbese mwana w'umuntu. Haleluya. Reka turisome maze twumve uko ritubwira. Reka turisome muri Mariko, muri Matayo ibice bitandatu. Ibice bitandatu umurongo wa 31 kugeza kuri 33. Kadusome Matayo ibice bitandatu umurongo wa 31 kugeza kuri 33. Nuko ntimukiganyire mugira ngo tuzarya iki cyangwa ngo tuzanywe iki cyangwa ngo tuzambare iki, kuko ibyo byose abapagani babishaka, kandi so mu ijuru aziko mubikwiriye byose. Imana iduhana umugisha. Kwiganyira kwawe nta kintu byakunguraho, no kuriganya kwawe ntacyo byakunguraho. Nibuze amateka neza, anarira na Safira, ibyo bariganyije bapfuye batabiriye. Nawe bibi byakubaho kubera kuriganya kwinshi, kubera ikinyoma cyamaze kubata imikorere n'imigendere yawe. Warangira n'ubundi bimuharanira ugapfa ntacyo ubimajije. Imana ikakunyaga ubugingo. Haleluya. Imana itube hafi kandi Imana itugenderere. Wigira ishyari ngo ugirire ishyari mwene so. Umugerekaho icyaha cyamucisha umutwe. Urafata mwene so ukamuhimbira ikinyoma, kandi urabizi ko kitari bwamusiga amahoro. Urabizi ko cyamukuza mu kazi yari arimo. Urabizi yuko cyatuma inzira nyura agatongera kuzica. Urabizi ko cyatuma agenda akajya muri gereza agafungwa. Urabizi ko cyatuma ndetse anava mu mubiri agapfa. Haleluya. Imana iduhana umugisha. Urabizi ko ikintu umubeshyeye cyagira ingaruka mbi ku muryango we. Ariko urabeshya uragore ku rurimi ukabeshya wabigambiriye. Imana iduhana umugisha, kandi Imana iturinde iturengere. Imana ituhe iduhe ubwenge bwo gutekereza kure, tukamenya icyo dukwiriye gukora. Kuko ntabwo kwiganyira no kwiheba gushakira indonke mu bintu byo guhemuka ntabwo ari byo byiza. Mushaka indonke mu bintu byo guhemuka byajya bituma abantu bagirirana nabi, byajya bituma abantu bamwe bica abandi cyangwa bakabicisha, byajya bituma abantu bahemukirana. Gushakira indonke mu guhemukira abandi, Imana ibitubabarire.
yarageze ugenda uko Imana ibishaka kandi ugenda uko umwami wakwifuzaho. Imana yakuremye uri mwiza ikwishimiye, yavuze ngo reka tureme umuntu mu ishusho yacu maze ase nkatwe, irangije kurema usa nkayo ikurema mu ishusho yayo. Ariko uyu munsi wa none Satani yamaze kukwigarurira mu izina rya Yesu. Ikinyoma ntabwo ari cyiza. Inzoka ijya gushuka Eva yaramubeshye ngo nubwo mwabwira ngo iki giti mukiriyeho nicyo kurimbuka, ariko ntabwo ariko bimeze, ahubwo mwahita mumenya ikibi n'icyiza mukamera nk'Imana neza, mukamera nk'ibyo ukora. Imana inzoka irangije iriganya Eva iramubeshya iramushuka, amaze kwemera ikinyoma ahita afata kuri rya tunda ararisoroma ararirya, ndetse ahana umugabo we, akaga kababayeho murakazi. Ntabwo Uwiteka Imana yishimira na gato ikintu cyabasha kugutandukanya n'ubwiza bwayo. Haleluya. Imana iradushakaho gukizwa ndetse tugakunda ubwiza bwayo ku manywa ndetse na nijoro. Imana iduhana umugisha tukagendera mu nzira zitunganye. Umuntu arahimba inkuru ari kuganira abantu. Yesu yagiye kuvuga arangije aravuga ngo gusubiza kwanyu ni kube ye cyangwa se kube oya. Yashaka kuvuga ngo gusubiza kwawe reka kube uko ukuri. Subiza ikintu ukuri kucyumva wijya guhimba. Haleluya. Ikintu hari ukuntu uri kucyumva ndetse hari n'ukuntu wakivuga, ariko wishaka guhimba wivuga ibidahari. Kandi duhana umugisha. Nuvuga ibidahari Imana izakureka izaguhunga. Nimara kukuvaho uzahura n'akaga gakomeye cyane, uzahura n'ingorane. Urabizi Adamu na Eva bamaze guhunga ubwiza bw'Imana, bamaze kwitandukanya nabwo bahuye n'ibikomeye cyane, kuko ntabwo bigeze bishimirwa n'Imana, kandi ishyano ryabagwiriye ryabasha kubatandukanya n'ubwiza bw'Imana biturutse ku kinyoma. Imana itubabarire. Nzoka yarabashutse yarababeshye, nawe uyu munsi urabeshya, urataramira abantu ariko ukabatamira ubabwira ibinyoma. Urabizi ntabwo uri umwanditsi w'inkuru, ahubwo uri umuvuzi w'inkuru z'ibinyoma. Urabizi buri gihe iyo uteranye n'abantu ubafatira umwanya ubaganiriza bagatembagara, ariko uri kubabeshya. Urabizi ufata ijambo mu ruhame ukavuga ubuhamya bw'ukuntu urugendo rwakugendekeye, ariko ubuvuga ubeshya, uravuga ukabeshya. Umutima wawe uzagushinza umunsi umwe ugucira urubanza. Uwiteka Imana iravuga ngo ibyo byose murabikora mukagira ngo ntabwo ndi kubibona, ngo ariko umunsi nzabigarura imbere y'amaso yanyu, nzabizana na n'ingaruka zabyo kandi nzireke zibagereho. Haleluya. Imana itube hafi, Imana idusobanurire, Imana itwigishe kuba ari iminsi yo kubaho kwacu. Bakristo bene data, hari uburyo ki umuntu abeshya? Ubundi kubeshya abantu batabizi babifata nk'aho ntacyo, avuga ngo ngo ukuri kose ntabwo wakuvuga. Ariko Imana itubabarire. Hari abantu bamwe babesha bivuye ku muvumo wo mu miryango yabo, ugasanga mu muryango wawe baherekera babeshya. So yarabeshye, nyokukubyara arabeshya, abavandimwe barabeshya, so wanyu arabeshya. None nawe uyu munsi uri kubeshya ukajya wibwira ngo apo ngo ntabwo ukuri kose wagukoresha. Ariko nyamara n'icyaha cyamaze kugwata umuryango, ukwiye kucyatura maze warangiza ugasengerwa kikakuvanwa burundu, kwiye kitazarimbura ubugingo bwawe maze bugahindukira mu gihonomo. Imana itubabarire kandi Imana iduhe umugisha. Hariho n'abandi babesha bitewe n'abo babanye, kuko biri muri kamere yabo. Ugasanga abanye n'abantu babesha, kuvugisha ukuri ni gukeya mu mitima. Ariko wamara kumva ko ukijijwe, uzi Imana, uzi n'ibyo yanga n'ibyo ikunda, ariko warangiza bimwe yanga ntubyange, bimwe ikunda ntubikunde, aho ukagumya kwikorera ibyawe ushatse, ukumva uri mu bwisanzure ndetse no mu mudendezo. Ariko uri mu mudendezo mwiza n'uri mu mudendezo Uwiteka Imana imushakamo, n'ukora ibyo Imana ishima kandi ishaka. Ntabwo Imana idushakaho gukiranirwa, hoya. Imana dushakaho gukiranuka.
harabandi babeshya bakabesha kubera ubwoba bw'ubuzima bw'ejo hazaza akavuga ngo reka mbeshe bakamubaza ngo uruwahe ugahitwaje no kwa Karoli kandi ubizi kuri kwa Hasani kubera kuzi kwa Karoli nuramukumuvuze bagufasha hey ukabeshya bakakubaza ngo mbese ngo uyu muntu hari ikintu kiri umuzeho ati hoya ntacyo kandi abizi ko ari umujura uramuhishiriye hey mani tubabarire umuntu bakakukuraho ubuhamya bati tanga ubuhamya kandi wakubeshya inkiko ariko warangiza ugahindukira ukabeshya ukunda ukuri kuri kuzababatura haleluya nimukunda ukuri dukwiye kwitandukanya n'ikizira dukwiye gukunda uwiteka imana ndetse tukayikundisha umutima wacu wose kugira ngo imana idukunde kandi imana itwishimire haleluya ijambo ry'imana mu kuva riratubwira ngo ntugashinze ibinyoma mugenzi wawe birakwiye ko udashinze ibinyoma mugenzi wawe kuva Ibicaka 26 niho tubisanga ntugashinze ibinyoma mugenzi wawe ariko umuntu aragushinze ibinyoma arapapira inkuru akayikwiza agasozi azi ko ari ikinyoma yagushyize ku mutwe yakugeretseho hey kikagukoraho da akakubeshyera akaguharabika ariko Imana itugirire neza rero abakristo bene data reka tugaruke kuri ya magambo twasomye mu migani ibice 3:16 yeza kwa 19 avuga ngo hariho ibintu 6 ndetse 7 uwiteka yanga bimubera ikizira nibi amaso y'ubwibone haleluya ntabwo uwiteka imana kunda amaso y'ubwibone ntabwo imana ikunda kugaragara nk'igitangaza ahubwo umuntu uzi ubwenge w'umuhanga yemera yuko imana yamuremye ariyo gitangaza akemera yuko kuba ariho ari imana ibimushoboza akemera yuko imana yonyine ariyo ishobora byose ariyo imuhesha kubaho ndetse n'ubwiza bwose bwamugaragaraho ari ubwiza bw'imana wabugaragarira muri we ntabwo amaso y'ubwibone ari meza umwibone abarimo gusatira urupfu icyaha cy'ubwibone ntago ari cyiza tukihane mu izina rya Yesu ibindi ni ururimi rubeshya ururimi rubeshya Imana irarwanga cyane ni ikizira Imana yanga ururimi rubeshya ururimi rubeshya ntago rujya rubasha gushika amahantu hamwe ururimi rubeshya ntirujya rubura ibyo ruvuga ururimi rubeshya rugira inkuru z'urudaca zitarangira ururimi rubeshya urwaka ibisobanuro rukabivuga muri paragarafe ntabwo kuvuga igisobanuro mu murongo umwe byarukundira ururimi rubeshya rubasha kuvuga ibyo ruzi n'ibyo rutazi ururimi rubeshya ntirujya rugira igisobanuro ngo ibyo ntabyo nzi ahubwo rusobanura n'ibyo rutazi mu buryo butari bwo Imana itubabarire cyo cyaha kizatuma urimbuka cyo kutamenya guhakana ngo iki nta kintu nkiziho ahubwo gashaka ukuntu gihimba ururimi rubeshya rukabeshya abandi ruhindukira rwa rukibeshya ngo ndi igitangaza ngo ubona ageze ku bintu ibi n'ibi wibeshya abantu Imana itazakurimbura ikujijije icyaha cyo kubeshya Imana iduhana umugisha urafata icyaha gikomeye cyane ukagipfobya ariko iteka Imana kuri yo nta cyaha ibona nk'igitoya kuko icyaha cyose cyatuma ubugingo bwawe buva amaboko y'Uwiteka Imana yawe akaga kakakugwiraho Adamu na Eva ajya kwirukanwa muri Edeni bazize icyaha cyo kubeshwa n'inzoka bahita barya kwitunda bari barabujijwe inzoka yo yaracumuye kuko yababeshye ariko nabo baracumuye ko banze kumvira umwami Imana Imana yabahaye amabwiriza barayishe kubeshya Imana yanga amaboko avusha amaraso y'utariho urubanza haleluya
wifata mugenzi we ngo umuhimbire ibintu bitari byo. We bivuga ngo bikomereho ubishikameho ugere naho wanamushinza muri kumwe kandi uzi kuri kumushinza ibinyoma. Wimucira urubanza mu izina rya Yesu. Gerageza witandukanye n'ikibi kandi wicira urubanza amaboko atariho urubanza. Wigira ikintu ukora ku muntu umukiranutsi. Umuntu arakubwira umuntu nta kintu na gitonya akubwiye ariko uramuhimbiye ngo twavuganye. Uramuhimbiye ngo namubonye. Hey. Nibyo koko. Urahangaruka bwa ngo umuntu namubonye hana kandi si wiyasa umucigera. Ariko urabivuga kanasobanura ibyo ari gukora. Hano utiyaza umubona. Mani kubabarire. Urahangaruka bwa ngo umuntu yakoze gutya na gutya ngo ndetse ngo namubonye namwiborera amaso yanjye kandi urabizi n'umutima we kuri kubeshya. Inkuru yigize kimombo urayitanze nk'ukuri nk'ufite icyo yiziho. Imana itubabarire icyaha cyo kubeshya. Imana ikitubabarire. Ibyo bintu uri kuvuga urabizi ko byacisha umutwe uwo muntu uri kubeshyera kuvusha amaraso atariho urubanza. Imana ibyangurunuka. Imana yangurunuka umuntu uvusha amaraso kandi ayo maraso nta rubanza ruyariho. Mani tubabarire. Mureka tugende nk'uko bikwiriye kandi tugende nk'abantu bazi iyo bajya. Haleluya. Imana yanga umutima ugambirira ibibi. Haleluya. Mu Kristo mwene Data, niba ujya ucura agaco k'ubugome ugacura agaco k'ubugambanyi ukagerageza gukora ikibi ukumva gihaye umwanya ukagihinde ukakigambirira kandi ukagambira no kugishyira mu bikorwa, Imana irakwanga ikwanga urunuka. Imana yanga umutima ugambirira ikibi. Gerageza ugendana n'Imana kandi ugende hafi y'abantu uberera imbuto babona ari imbuto zikwiye abihanywe. Wamaze gutererwa icyizere muri sosiyete. Abantu muhorana bamaze kukubonamo umunyakinyoma. Abantu muhorana bamaze kubona ko utari umuntu wo kwizerwa. Nta kintu wakora ngo ugarure icyo cyizere waterewe kandi nyamara n'umutima we nawe ubwawe uragucira urubanza kuko ibyo wamaze kugaragarwaho ntago Imana nayo izigera ikubabarira n'umunsi n'umwe utayiciye bugufi ngo usenge uyitakire uyibwire uti Imana mbabarira kuko aha n'aha naracumuye ndetse nurageze uhindukire utere indi ntambwe ugende ugiye kuri ba bandi wabeshye cyangwa se ujya kuri wa wundi wabeshye umubwire uti nawe nagucumuyeho none mbabarira. Icyo gihe namara kumva yuko wateye intambwe yo kuza kumusaba imbabazi azakubara kandi naho atabikora Imana yo izakubara kuko irera kandi ntago irya ruswa ntikiranirwa. Imana iduhana umugisha. Imana ni umukozi w'umuhanga. Imana igira neza. Imana irumva. Imana igambirira icyiza ku manywa ndetse na nijoro. Rero abakristo bene Data, Imana yanga amaguru yihutira kugira urugomo. Ugasanga umuntu apanze urugendo kandi azi ko agiye mu migambi mibisha mu izina rya Yesu. Imana iraguteza impanuka. Imana iraguteza ishyano akaga karakugwira. Amaguru yihutira gukora iby'urugomo. Imana irayanga mu izina rya Yesu. Kunda ibyo Imana ikunda wanga icyo Imana yanga. Nicyo gituma uzabasha kubaho uri umwana w'Imana kandi ushimwa nayo. Imana iduhana umugisha. Reke twitandukanye n'ikizira dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi nibwo tuzabyongererwa. Imana iduhana umugisha. Bakristo mwene Data, Imana yanga amaguru yihutira kugira urugomo. Gahunda uri gupanga uzi yuko ari iz'imigambi y'ubugambanyi, ari iz'imigambi yo kubuza imigisha bagenzi bawe, uzi ko urenda urimo urahigahiga ibintu by'imanza by'amahugu. Hey, amaguru yihutira kugira urugomo. Imana irayanga mu izina rya Yesu. Hey, haleluya. Imana yanga
umuntu uteranya abavandimwe. Imana yanga umuntu uteranya umuntu uvuga ibinyoma agateranya abavandimwe. Imana iramwanga. Ntugashinze ikinyoma mugenzi wawe mu izina rya Yesu. Ntugashinze ikinyoma mugenzi wawe. Imana iduhana umugisha. Gerageza witandukanye n'ububi bwa Satani maze wiyunge n'ubwiza bw'Imana. Imana ibasha kukubonamo uwo kwishimira mu izina rya Yesu. Imana iradushakaho gukiranuka. Imana iradushakaho kwera imbuto zikwiriye abantu bihannye. Imana iradushakaho kugenda nk'uko yifuza. Akaga kabaye kuri Sodomu ni Gomora amaze kwitandukanya n'ubwiza bw'Imana. Murakazi ko ni urupfu. Akaga kabaye ku bantu bose bagiye bitandukanya n'ubwiza bw'Imana kagiye kaba urupfu. Imana igira neza ikarinda ijambo ryayo kugira ngo irisohoze. Niba yaragambiriye kuzakugirira neza izabikora kandi izabisohoza. Ariko wereka kwicira inzira ngo uce inzira zidakwiriye. Ntacyabasha kurogoya umugambi w'Imana ku bugingo bwawe. Imana niba yaravuze ngo baho ugomba kubaho. Rero wirushywa n'ubusa. Wihagurukira kurwanya mwene so ngo ukunde uburize mu mugambi w'Imana. Ibyo nibyo byabaye kuri bene se wa Yosefu. Bashaka kumubuza umugisha. Bashaka kumubuza ngo atazaba umwami. Nyamara ntago babigezeho kuko Imana irinda ijambo ryayo ibihe n'ibihe kugeza irisohoje. Wivunwa n'ubusa. Izo nzobo zose ucukura Imana izahindukira izisibe. Umwanzi azaca akobo Imana ica akanzu. Iyo izo nama z'urudacukura z'ubugambanyi Imana izazisesa ndetse zitesha agaciro. Maze uwo yagambireho icyiza ikimusohozeho. Kuko Imana ni Imana irema kandi igakomeza icyo yaremye ikagishyiraho ikanagikomeza. Niba yavuze ngo baho mwana wanjye uzabaho kandi wowe uhagurukiye kurwanya umugambi w'Imana uhagurukiye gukora kurwanya gukora kw'Imana ntagusigira ubigera ahubwo uzahura n'akaga muri iyo nzira. Uzahura n'akaga muri iyo nzira yo kurwanya kugira neza kw'Imana. Imana iratanga umugisha nawe ugahagurukira kurwanya ugahagurukira kuvaho ngo utabaho. Uzahura n'ishyano rikomeye cyane. Ibyago bizakugwirira biturutse impande zitandukanye z'isi kandi ntabwo bizakunezeza bizababaza umutima wawe. Uzashavura wicwa n'agahinda. Ibyago bizakugwira bizaruta cyane iby'umwe wari urimo kwifuriza ibibi bimugeraho. Imana iduhana umugisha. Mureke twifurize bagenzi bacu icyiza. Mureke umuntu nasuhuza tumwikirize. Umuntu nakobanga tumukingurire. Umuntu nabaza tumusubize. Mu izina rya Yesu. Tugerageze twirinde kugoreka indimi. Tuvuge ibintu byose nk'uko bikwiriye. Kugira ngo umwami Imana agumye kutubona mu ishusho yo kwera. Ndetse no gukiranuka. Nk'uko bikwiye. Imana ireba imitima y'abana b'abantu. Hamwe twebwe tutabasha kubona. Ibihishwe irabireba. Nta na hato umuntu yayihengeka ngo ijisho ry'Imana rirabona. Nta na hato umuntu yaryihengeka. Ujya gukora icyaha rikakubona. Nta na hato waryihengeka. Ujya gusambana rikakubona. Nta na hato waryihengeka. Ujya gusinda uzikura umurokore rikakubona. Nta na hato waryihengeka. Ujya kugambana ubwicanyi uburozi. Ujya kugambana ikibi cyose Imana ikakubona. Nta na hato wayihengeka. Izatesha agaciro ibyo bintu uhoramo kandi imara kubitesha agaciro. Umwe yagambiriragaho ikibi izamara kumurwanirira imwongerera umugisha ubwikube karindwi bw'ibyo ashaka kugira ngo umuvutse ahubwo iguhombye ibyo wari ugezaho ubwikube karindwi maze nirangize imuzamure imwicazage n'ibikomangoma nirangize kumanure igutesha agaciro se nk'utariho utagaciro nurangiza userere ugwirwaho n'ibibazo igihumbi uko Satani ahemba nabi ariko Imana yacu ihemba neza ntago yambura. Imana iduhana umugisha.
Satani namara kubona ko wamwiyeguriwe wamwihaye azaguhemba nabi, uko yahembye Sodomu ni Gomora abahembye urupfu, nawe nibyo azagukorera. Adamu na Eva yabahembye urupfu, nawe nibyo azagukorera. Va ku giti, dore ubuntu, rekana na Satani maze ugarukire ubw'iteka Imana yawe. Imana irakwifuza ngo uyigarukire, wongere wakire kugira neza kwayo. Imana irakwifuza ngo uyigarukire, wongere uve mu bibi wari urimo waruhugiyemo. Imana irakwifuza ngo ureke ibyo waruhugiyemo bidafite umumaro, maze nurangiza wongere ugaruke ku bwiza bwayo, yongere kwakire mu bayo mu izina rya Yesu. Reka ubashe kureka ibyo uhoramo gusambana byakubayeho karande. Hey, kubireka byarakunaniye da. Uhora ugira umutima wo kumva wabireka, ariko byarakunaniye. Bireke, birazi kirarura, kirarura. Ibyo bintu urimo ni bibi. Hey, gukora uduco tw'ubugambanyi, kubireka byarakunaniye. Ariko cira birarura, uzahuriramo na kaga. Hey, uzagambana n'iyagize Imana igukubita urushyi guhane, izaguhanira icyo cyaha cy'ubugambanyi, izakwitura inabi. Imana yamaze kubona abakabayisiraheli bagambiriye kurimbura Imana yamaze kubona ko abanyegiputa bagambiriye kurimbura abayisiraheli, irangira ifata umwanzuro wo kubaroha mu nyanja bose hadasigaye n'umwe. Imana irahora. Imana yabashije guheza kwambutsa abayisiraheli ikaroha mu nyanja abanyegiputa. Ibyo byari bikomeye cyane. Ntabwo nawe kubasha kugutesha agaciro mu byo bidafite umumaro uhoramo, ntabwo byayinanira. Aho kugira ngo iguhombe izaguhombya, izaguteza ibyago birindwi nuranyeza ubizengurukemo. Igihe ubihugiyemo uzagira agatima kakwibutsa ko uri kuzira nawe ibyaha uhoramo. Ucura uduco tw'urugomo. Mana duhana umugisha. Kristo mwene Data, reka dusoze aya magambo. Igihe nari mfite ndabona kiri kugenda kiba gikeya, ariko wowe ungurikiranye uri hirya hino hino mu mpande z'isi, hari abari muri Afurika, abari muri Amerika, abari ku mugabane w'Uburayi, abari muri Australia, abari no ku yindi migabane ntabashije kuvuga, abari mu Rwanda, abari mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba, mu burengerazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali. Ndagusaba kugira ngo wigarurire Uwiteka Imana yawe, maze Imana ikubone ko uri umuntu w'agaciro ndetse uri umuntu w'umumaro. Imana yishimire icyatumye ikurema, kandi birashoboka ndetse birakunda. Wireba ko hari aho wageze ngo wararengereye cyangwa se ngo wararengeranye, ahubwo ngwino ku Mwami Imana, maze wiyambure ubushwambagara, wongere wambare kudapfa iteka. Imana yongere ikureme, ube usengubwe ubwoya bw'inama, kuko Imana yavuze ngo nuteye intambwe imwe uyigana izatera 99. Nicyo gituma nkwijeje kandi nkumenyesheje ko nugambirira kuza usanga ubwiza bw'Imana uzabubona, ndetse ukabubona neza, ukabona ukakira agakiza, ukaba umuntu muzima, ugatandukana n'ikizira cyose. Imana ikagukuraho imikosho ya Satani, imbaraga za karande, imbaraga z'abadayimoni, imyuka mibi ya Satani ikakuvaho, ukambikwa kudapfa iteka, maze nawe ukajya mu gitabo kandi ukurwa mu gitabo cy'abarimbuka, kwandikwa mu gitabo cy'abazaragwa ubwami bw'Imana. Nta kindi rero usabwa, ni uguca bugufiya, ukirinda icyaha ndetse n'igisa nacyo. Ntugire icyo ukereza ngo uvuge ngo kino ni gitoya, ahubwo wange icyaha cyose kugira ngo ubashe kumya guhura n'ubwiza bw'Imana, wirinde kwitandukanya n'ubwiza bwayo. Niho uzagwiza imigisha kandi ikaba myinshi ibihe n'ibihe, mu izina rya Yesu. Nibyo ngusabiye rero, nanjye nisabira. Reka Imana iduhane umugisha. Njyewe mwari muri kumwe muri kuganira, amazina ni Bihoye Cyarufonsi, umukozi w'Imana. Reka mbabwire ngo Imana ibagirire neza, kandi Imana isubize kwifuza kwanyu. Wowe ufite ibibazo, Imana ibisubize, Imana igusubirize ibibazo ufite. Uri umushomeri, Imana iguha akazi.
wowe ufite ikibazo cy'urubyaro, Imana iguhe urubyaro. Wowe ufite ikibazo cy'ideni ryakubereye ikibazo, Imana ikwishyure amadeni, ikurinde guterezwa cyamunara. Wowe ufite ibindi bibazo bitandukanye, uracuruza nibigende, Imana ikwagurira ubucuruzi, guha abakiriya kandi ikurinde ibihombo by'ubwoko bwose mu izina rya Yesu. Wowe urabona akazi kagahita karangira, cyangwa se ufite icyangiro mu kazi aho ukorera, Imana iguhe igikundiro kandi Imana iguhereza umugisha mu kazi aho ukora, iguhe kugwiza uburambe mu kazi urimo. Wowe uradepoza buri gihe ntujya ubona akazi, urakora ibizami bikanga, ariko Imana iguhereza umugisha. Rero bakristo bene data, nta kintu na kimwe wabasha kugeraho udafite ubwiza bw'Imana. Nimureke twitandukanye n'ikibi cyose, maze dusenge Imana, tujye tuhora tuyiringiye kandi tuyitabaze, twumve ko igihe cyose turi kumwe nayo nta na kimwe twayiburana. Imana igaburira inyoni, ikagusha imvura mu bwatsi bw'abakize n'abakenye, nta kintu na kimwe yananirwa. Nicyo gituma nuramukwiyambaje, nayo izakugirira neza kandi ikanezeza umutima wawe. Rero reka mbigusabire, nanjye mbyisabira ubwa Yesu. Amen.